tugiye gusenga nkuko bisanzwe. Ndagira ngo mugerageze kuba mu mwanya wo gusenga. Okay? Iyo dusenga tuba tuvugana n'Imana, tuba twinginga Imana, tuba turamya Imana, tuba dusingiza Imana, tuba tuvuga Imana uko iri, kandi Imana nibyo yaturemeye. Imana yaturemeye kuyiramya, kuyisingiza, kuyivuga uko iri. Okay? God created us to worship Him, to praise Him, to speak about Him the way He is. Okay? So this is why God created us. He created us to worship Him, to praise Him, to glorify His name. Hallelujah. Amen. Okay? So as we are going to pray, I want you to close your eyes. I want you to do what? To close your eyes. Make sure that your mind is before God. Your heart should be before God. Umutima wawe, intekerezo zawe bibi imbere y'Imana. Ufunga amaso, funga amaso, funga amaso. Close your eyes, close your eyes. Close your eyes, close your eyes. We are going before God. Okay? Yes. Not to play, don't play. Eka gukina. Urumva? Ntukina, okay? Urumva nawe si ugukina ahubwo ni ugusenga. Okay? Ni ukusenga. Sibyo? Okay, twagiye. Mana, ndagushimiye kubw'ubuntu bwa n'imbabazi tuje imbere yawe nk'umuryango, nk'abana, kandi data nanjye nk'umubyeyi ubigisha gusenga. Ndakwingiza kugira ngo ubuntu bwawe bubane natwe. Mwuka w'Imana ni wowe udutoza, ni wowe mutoza mukuru, ni wowe mwigisha mukuru. Ndakwingize ngo udufashe kugira ngo dusobanukirwe uko tukwiriye gusenga, kandi muri uyu mwanya wo gusenga ubane natwe mu buryo budasanzwe. Mu izina ryawe Yesu, ndashaka ko dutangira kubwira Imana ko ikomeye, ko Imana ishobora byose, ko Imana izi byose, ko Imana ari nziza, ko Imana ikiranuka, ko Imana ishobora byose. Tangira uvuga ayo magambo, sema hayo maneno. Say those words that God is good, God is wonderful, He is great, He is good, He is worthy of our praises. Tangira kuvuga, muvuge. Our heavenly God, our heavenly Father, in the name of Jesus, you are worthy, you are great, you are wonderful, you are so good, you are precious. Urakwiriye Mana, icyubahiro ni icyawe. Izina ryawe rirakomeye, izina ryawe riratangaje. Uri mwiza, urera, urakiranuka, nta usa nawe. Imbaraga zawe zirenze iz'abantu bose ndetse n'iz'ibintu byose bibaho. My God, my Father, we glorify you. Iki gitondo tuje imbere yawe, turakuramya, turavuga izina ryawe, uburyo ritangaje, uburyo rihebuje, uburyo rikomeye. My God, my Father, izina ryawe rirera, urakiranuka, nta usa nawe. My God, my Father, iyo tubyutse biba ari ukubera wowe, si ukubwacu, si imbaraga zacu, ahubwo ni izawe. Turagushimira kuko tubyukije amahoro. Mana yacu, umva amashimwe yacu yuko Mwami Imana ava mu mitima yacu. Mu izina rya Yesu, aka kanya turavuga yuko wera, turavuga yuko ukiranuka, turavuga yuko Mwami kubaho kwacu tubikesha wowe. Kubaho kwacu ni wowe tubikesha. Iyo turiye ni ukubera wowe, iyo tugize icyo tunywa ni ukubera wowe, iyo tugiye ku mashuri ni ukubera wowe. Si imbaraga zacu ahubwo ni ubuntu bwawe. Turagushima Mana kubw'ababyeyi waduhaye, turagushima Uwiteka kubw'ineza yawe, turagushima Mana ko turi bazima, ko waduhaye guhumeka umwuka w'abazima. Mana yacu kandi data, tugushimiye ko dufite ubuzima bwiza, ko tutarwaye. Mana, turabigushimiye. Icyubahiro ni icyawe, ikuzo ni iryawe. Mana yacu kandi data, mu izina rya Yesu turavuga yuko nta zina rimeze nk'irya Yesu, nta mbaraga nk'iz'Imana. Imana ishobora byose, wowe Mana waremye ijuru n'isi, wowe waremye ibicu, wowe waremye isanzure, wowe waremye imvura, wowe waremye ukwezi, wowe waremye izuba, wowe waremye ibyo byose, wowe waremye amashamba, ukarema inyamaswa, wowe waremye abantu. Ibyo si abantu babikora,
ibyo si abantu babikora ahubwo n'imbaraga z'intoki zawe. Uwiteka, niyo mpamvu tukuramya, niyo mpamvu tugusingiza. Turavuga yuko imbaraga zawe zirenze ibyo twabasha gutekereza. Turakwiragije mwami, iki gitondo turakwingize ngo uhindure intekerezo zacu. Hindura umutima wanjye, hindura umutima wanjye. Gira Imana ihindura umutima wawe, gira Imana ihindura intekerezo zawe, gira Imana ihindura ingeso zawe. Yibwire Mana mu izina rya Yesu, Mana mu izina rya Yesu, Mana mu izina rya Yesu. Hindura umutima wanjye, hindura intekerezo zanjye. Speak that. Tell God to change your heart, to change your mind. Say, Jesus, change my heart, change my heart, change my mind. Oh my God, change my behaviors. Hindura ingeso zanjye, hindura imyitwarire yanjye, hindura umutima wanjye mu mutima mushya, mu intekerezo nshya, mu izina rya Yesu. Funga amaso, close your eyes, close your eyes. Funga amaso, funga amaso. Hindura umutima wanjye, hindura intekerezo zanjye. Mana ndakwingize, hindura ibyo ntekereza, ibyo ngambirira. Hindura imyitwarire yanjye, hindura ingeso zanjye. Change my behaviors. Badilisha mafikira yangu, badilisha moyo wangu, nibadilishe Bwana, katika jina la Bwana Yesu. Ni izina rya Yesu, ni wowe ubishoboye kumpindura Mana. Kubera iki ntukana, kubera iki ngenda nabi, kubera iki mvuga amagambo mabi, kubera iki mwami mbasha kurwana, kubera iki ntongana. Mana ndakwinginze kubw'ubuntu bwawe umpindure Mana, mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu rimpindure. Amaraso ya Yesu Kristo anyeze, antunganye. Mpindura ndagutakiye, mpindura ndagutakiye, ndakuririra. Ririra Imana, bwira Imana yuko ariyo yaguhindura, nta wundi waguhindura, nta wundi waguhindura. Yibwira Imana, Mana ndakwingize umpindure Uwiteka, umpindure Uwiteka, kandi ukomeze unyeganyege, komeza unyeganyege gutya gutya, usenga unyeganyega. Ntugume hamwe. Iyo ugumye hamwe bishobora kugutera gusinzira, bishobora kugutera intege nkeya. Kandi ubwira Imana uzi neza yuko uri imbere yayo, yuko utari imbere y'umuntu. Ugakomeza kubwira Imana gutyo, komeza gutyo. Mana mu izina rya Yesu ndakwingize, hindura umutima wanjye. Vuga, hindura intekerezo zanjye, hindura amagambo mvuga. Koza ikara ryawe, funga amaso, koza ikara ryawe ku rurimi rwanjye, umpa amagambo mashya. Ururimi rwanjye mwami rukubera ikaramu, mu izina rya Yesu ndakwihaye. Nguhaye umutima wanjye, nguhaye intekerezo zanjye, umpindure nk'uko ushaka, mu izina rya Yesu. Mbe icyaremwe gisha, mbe icyaremwe gisha, mbe icyaremwe gisha. I want to be a new creation, I want to be a new creation in the name of Jesus. Change me, Lord. Change me, Lord. I want to be a new creation. I want to be a new creation. I don't want to be a sinful child. In the name of Jesus. Kwa jina la Bwana Yesu, unibadilishe Bwana, unibadilishe Bwana. Ndagushimiye, ugize neza mwami. Uyu munsi ndawukuragije, ngushize imbere. Bwira Imana uyu munsi ngushize imbere. Mana unji imbere. Mwuka w'Imana umfashe, guhaye umutima wanjye, guhaye intekerezo zanjye, umpindure uko ushaka, urwanire intambara mu izina rya Yesu. Ushoboze kukubaha no kukumvira, ushoboze kubaha ababyeyi mu izina rya Yesu. Mbe umwana mwiza, mbe umwana mwiza, mbe umwana mwiza wishimira amaraso yawe, antwikire ukuboko kwawe kumbeho, nsengeye
ababyeyi banje, bakuru banje, barumuna banje, ndakwinginze ubafashe, ubarengere, ubakize icyago, ubakize ibyaha, ubakize ibyaha mu izina rya Yesu. Twese Mana, twese Mana, tukubere abantu beza, kuko udushoboje, kuko udufashije mu izina rya Yesu. Icyubahiro ni icyawe, n'ikuzo ni iryawe, ikuzo ni iryawe. Ufasha abayobozi bacu kugendera mu nzira yawe, uduhe amahoro mu isi turimo. Mwami Imana, ufasha abababaye, ufasha abarwayi, ababuze ibyo kurya, ababuze ibyo kurya, ababuze ibyo kurya, ubibahe Mana. Abari mu ntambara, ubafashe Uwiteka. Abatakuzi bakumenye Mwami, abatakuzi bakumenye Mwami, mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye. Amen. Ngaho noneho muceceke mwumve, noneho muceceke. Bene data, mu izina rya Yesu ndabashimiye muri aka kanya. Ni byiza kwigisha abana gusenga kandi muri kumwe, mukabigisha kujya basubiramo ibyo muvuga, kandi kuko mubigisha mujye mubabwira niba muhagaze kugendagenda, niba mwicaye gukomeza kunyeganyega. Kubera iki? Kuko imibiri yacu igira intege nkeya. Rero imibiri yacu tuba tugomba kuyikoresha ikatubera nk'abakozi. Twebwe bande? Twebwe mwuka. Umwuka uba mu mibiri yacu ukwiriye gukoresha iyi mibiri kugira ngo ibe imbata z'umwuka. Niba ari mu mwanya wo gusenga, umubiri wumvire ube muri uwo mwanya, kuko mu mwanya wo gusenga hari igihe umubiri ushaka gucika intege, ushaka kuryama, ushaka kwicara ukuntu, ushaka yenda kugarama. Ibyo bintu byose kandi ni uburyo bumwe umubiri utuberamo umwanzi. Rero mu mwanya wo gusenga ni byiza bene data yuko dutoza abana kugerageza gusubiramo ibyo tuvuga, kuko gusubiramo nibyo bigenda bitoza buhoro buhoro imitima yabo ndetse n'ubwenge kubasha koko gusenga mu kuri no mu mwuka, kandi gusenga uko bikwiriye. Rero Imana ibaho umugisha mutoza abana banyu gusenga no kubaha Imana. Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Twese tuvuge ngo amen. Amen. Amen.